Bwana Matata Yosefu abantu bakunda kwita Dura Dorome muri iyi minsi hari ikiganiro cyanyuze kuri radio televiziyo y'u Rwanda kubyerekeye ifatwa rya Lieutenant General Emmanuel Karake Karenzi bagushyira mu bantu bashobora kuba baratanze amakuru y'ibinyoma yaba yaratumye manda zikorwa zikatuma uwo Lieutenant General Emmanuel Karake Karenzi yafatwa murabivugaho iki cyo nabivugaho rwose niki n'amagambo make kandi yumvikana Karenzi Karake numwe mu bantu bagize uruhare mu kwicisha abantu benshi cyane cyane ko mbere y'intambara Karenzi Karake yari muri Gome aba no muri Minwar muri icyo gihe rero Karake we yari mu gihugu imbere yanekeraga inkotanyi birumvikana ariko hari ikintu bakoze gikomeye cyane wenda bazaryozwa igihe nishigera nuko mu nterahamwe zaemerende Perezida Kagame nabo bafatanije nta kuntu Karenzi yabatabizi nkuko nabivuze ku itariki ya 23 akimara gufatwa mbibwira BBC y'igifaransa ivugira mu gifaransa nababwiye yuko mu nterahamwe bashyizemo abasirikare ba FPR bashinzwe kwica Abatutsi nuko ko Karenzi yagize uruhare mu kwica Abahutu ariko no kwica Abatutsi yabigizemo uruhare kuko ntabwo wambwira ko abasirikare bagera ku 100 bakwirakwijwe mu nterahamwe mu gihugu hose cyane cyane mu mujyi wa Kigali nkuko Ruzibiza abibashinja mu kiganiro yagiranye n'ijwi rya Amerika tariki ya 2 z'ukwezi kwa 5 mu mwaka w'2004 ubwo hashize imyaka 11 abashinja icyo kintu ntabwo yateganyaga wenda ko Karenzi azafatwa ariko Ruzibiza yasize atanze ubuhamya muri Espagne abutanga no mu kibazo cy'abahanuye indege ya Habyarimana bagateza genocide yabaye mu Rwanda mu juge Bruguière mu Faransa ikibazo rero gihari cya Karenzi arongera akavugwa mu gitabo cya Ruzibiza ahagaruka ku mapaje 343 aho Ruzibiza asobanura genocide yakorewe Abahutu nuko ko Abahutu nabo bakorewe itsembabwoko Abahutu bapfuye bazira ko ari Abahutu nta kindi cyaha kindi bari bakoze niba hari n'umwe umwe babiri bangahe bashobora kuba bari bishe Abatutsi Abahutu barishwe guhera ibyumba nta na genocide habaye mu makomine menshi y'ibyumba nta genocide habaye nka za Rutare za Giti ariko Abahutu barabamaze uretse ko bari batangiye no kubicana mbere ya genocide na mbere y'uko bahanura indege ya Habyarimana Karenzi Karake rero aregwa genocide navuga nk'ebyiri hari y'Abatutsi afatanya na Kagame n'abandi basirikare bose bayigize mu ruhare matama nk'abitwa Habumugisha Habati wayoboraga abasirikare b'inkotanyi bakoraga mu nterahamwe nkuko Ruzibiza bibashinja mu gitabo cya Ruzibiza aho asobanura ko habaye genocide y'Abahutu hari abantu 13 ashyira ku rutonde avuga ko bagize uruhare rukomeye cyane mu bwicanyi abo bantu nabavuga kuko baranditse hano habanza ku mutwe Colonel Kayumba Nyamwasa wakoraga ategekwa na General Major Paul Kagame hagakurikiraho abandi bari munsi ya Kayumba Nyamwasa Lieutenant Colonel Karake Karenzi Lieutenant Colonel Jackson Mutabazi Rwahama Adjoint akaba yari yungirije muri Demai ngo niwe warungirije Karake Karenzi kuko Karake Karenzi muri 1994 nge nagiye kumureba muri Demai hari ako kabindi aho bita ku kabindi ku Kimihurura niho bashyize ibiro byabo Jackson rero Mutabazi Rwahama niwe wamwungirizaga Major Steven Kalibarinda Lieutenant Joseph Nzabamwita Lieutenant Francis Mutangana Kapiteni Geoffroy Shema Lieutenant Richard Isoke yabaje kumwica nyuma yaje kwicwa n'inkotanyi wenda ni Kagame wamwishe ku mpamvu tutamenye izo arizo ariko nta wundi wamwishe nta muhutu wamwishe yishwe na bene wabo Le sergent John Cassius
Serge Tarcisse dahemuka uyu nguyu ngo yakoze ibara ku buryo bukomeye na nyuma yaho yakomeje kwica abantu ku buryo banamuvuga no mu rupfu rwa Kiza. Hari Serge Augustin Hodari, hari Serge Jerome Mukunzi na Serge Innocent Gasano wabaye generali ubu niwe utegeka polisi no kwitwa oya nabwo ari kwe mbabarira utegeka ntuza ni Gasane Emmanuel alias Ruraye uyu ni Innocent Gasano ariko nawe harahavugwa uriya utegeka polisi ari nacyo gituma nyine polisi maze ifite akamenyero kwica abantu mwumvise Rwigara wapfuye ejo bundi mwumvise Gasakura waguye mu bapolisi donc umuntu uyobora polisi nawe ari mu bagize uruhare mu kwica abantu mbere yuko bafata ubutegetsi n'igihe bamaze gufata ubutegetsi ruzibiza arasobanura yuko mu makompanyi menshi ku mirenge yose mu gihugu hose hari abantu bashinzwe kwica abahutu b'inzira karenga we aranavuga ati nk'ubu ngubu nk'imasaka imasaka hari kompanyi ebyiri z'abantu 250 abasirikare 250 bicaga abantu bagatwika imirambo Karenzi Karacya kabaregwa we ku giti cye ko ari we wazanaga lisansi bayikuye mu bigega by'ikabuye muziko hari bigega bya lisansi biri hari ikabuye mu Gasata akabizana akazana lisansi yo gutwika imirambo kugira ngo bataza ayo magufa ntibari kubona aho bayashyira bakoze mbese nk'uko yiterere yakoze atwika imirambo y'Abayahudi ibyo rero bakoze babikoze henshi by'ubwicanyi Masaka niho bakoze bakimara gufata ubutegetsi ariko harahandi bakoze ibyo navuga ibagiro yo kwiciramo abantu batagira amabagiro nako kuko ari menshi haravugwa igabiro muri parike haravuga irw'inkwavu haravuga inasho naho ni muri komine Rusumo ya kera muri prefegitura ya yari numva yari yarabaye ya Kibungo hano ari ibeshyandika byumba hari site ya Kidaho ruguru mu Ruhengeri na Nkumba mu Ruhengeri asobanura yuko byari byoroshye gufata abahutu benshi cyane bakabicisha abasirikare bakeya kubera ko abasirikare bari barakwirakwije mu makomine yose y'igihugu urumva rero ko Karenzi afite uruhare rukomeye cyane muri ubwo bwicanyi asobanura nk'ubu ngubu ko abakada bashoboraga kuba bafite abasirikare 10 bategeka umuntu w'umusirikare witwa ko ari muri serivisi donc ushinzwe ransenyuma ushinzwe kuneka ntacyo gihe banekaga abaturage kuko abaturage ni abaturage nyine ntacyo bashobora kubanekaho nuko uwo ngubu ushinzwe ubutasi ushinzwe iperereza we yacungaga ko abarimu abacuruzi abahutu bafite igihugu akamaro abahutu bafite umutungo abafite amamodoka abafite amabutike abo bantu bose navuga batuma icyaro kibaho batumaga icyaro abarimu abacamanza abagoronome abo bantu b'abahutu bose barifite igihugu akamaro nibo bahereho babanza kumaraho urumva ko iyi gahunda yo kwica abahutu ni gahunda ndende yo yakorewe barayipanze ntabwo byo bavuga ngo byarabagwiriye biriya bintu bajya bavuga ngo inkotanyi ngo zisha abahutu ngo ari ibintu by'uburakari ngo abana ngo baraje basanga imirambo ya bene wabo cyangwa se ngo ni abantu baguye mu mirwano ntabwo ari byo aba bantu bishwe FPR imaze gufata ubutegetsi donc bishwe na leta ya FPR icyo gihe yari yobowe na Twagiramungu Faustin nawe umunsi we ni gihe bafashe abantu bo muri FPR nawe bagombye kubazwa nka ministri w'intebe nk'uko Kambanda yabajijwe nawe ibya guverinoma batabazi mu mezi 13 bakomeje kwica abantu umugabo wari ministri wa ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ministre de l'interieur mu gifaransa cette senashonga yandikiye Kagame atanga kopi muri bagenzi be ubwo barimo na ministri w'intebe ministri w'ubutabera wari Nkubito Alphonse Maria wari president wa RDO ndabivuga kuko twarakoranaga abo bantu
babonye amakopi y'amabaruwa 700. Ni ukuvuga ko wari ministri w'ubutegetsi bw'igihugu se nashonga yabonaga amaraporo buri munsi ava mu prefecture avuga ko FPR irimo kwica abantu. Noneho nawe akandikira ushinzwe abasirikare ati ko abasirikare babamaze abantu muri ayo mabaruwa 700 nta nimwe Kagame yigeze amusubiza. Ari nabyo byaje kuvamo ko guverinoma yatwagira mu ngo yaje kugwa, ngo yaje guseswa kubera ko setse nashonga yaje kubaza mu nama yabaye tariki ya 25 z'ukwezi kwa 8 muri 1995 abaza Kagame imbona nkubone mu nama ya guverinoma yabaye uwo munsi amubwira ati nakwandikiye amabaruwa 700 nkusobanurira ibibazo biri muri iki gihugu nkubwira ubugizi bwa nabi, ubwicanyi, ubwambuzi, abambuye imitungo yabo. Nanjye ubwanjye nagiye nandika amabaruwa kugira ngo nsubize abantu imitungo yabo, abasirikare bo rwego rwo hasi bakansuzugura. Ati nabanje gukeka kutabizi ibera muri iki gihugu atariko maze kubona ko ubizi kandi ari nakubishaka. Kagame akubita ikirahure cy'amazi yari afite hasi nkuko nanjye nafatira icupa ryanjye akubita amazi arataraka. Kagame ahita asohoka. Ayo makuru tuyabwirwa na Nkuringoma Jean Baptiste wari ministri w'itangazamakuru ari nawe wakoraga raporo y'amanama ya guverinoma. Akubita rero ikirahure hasi arasohoka. Perezida Bizimungu Pasiteri agira ubwoba abwira ministri Karemera Yosefu wari ministri w'ubuzima ati nyamuneka ati nimumukurikire mujye kumwinginga agaruke mu nama. Kagame ntiyigeze agaruka kubera abasuzuguraga bose nkuko nubaki basuzugura arigendera. Noneho setse nashonga aragenda ageze uyu muhira yandika ibarwa yo gusezera. Ibarwa yaje gutangazwa ku itariki ya 28 ngo nuko ako ibyari byabaye kuwa gatanu mbere yuko weekend itangira kuwa mbere tariki ya 28 z'ukwezi kwa 8 muri 95 ni ibarwa ya setse nashonga yabagezeho ivuga ko asezeye. Wagira mu ngamenye ko ministri w'ubutegetsi bw'igihugu yaseze nawe nka ministri w'intebe nawe araseze. Ubwo Nkubito na Nkuringoma na abaministri babiri b'abahutu, Nkubito yarashinzwe ubutabera, ministri w'ubutabera, Nkuringoma ashinzwe itangazamakuru, bongeraho n'umutusikazi witwaga Madamu Kayumba wari ministri w'itumanaho w'iposta no gutumana. Bamwongeraho kugira ngo bagaragaze ko atari abahutu bavuye muri guverinoma bonyine ko nkwa hari n'umututsikazi uvuye. Ibyo rero birakwereka yuko ubwicanyi bwakozwe na leta ya FPR Inkotanyi kimara gufata ubutegetsi ikaba yari iyobowe na Twagiramungu. Twagiramungu akaba yarigeze kwinuba mu kwezi kwa 12 avuye muri misiyo hanze araza arinuba avuga ati njyewe sinumva abantu bagira umujinya umara amezi atatu. Ati wagira ngo muri iki gihugu hari guverinoma ebyiri iyo nyobora n'indi ntazayikorera. Ibyo yabivuze nkiri mu Rwanda. Noneho Kagame agiye kumusubiza aravuga ngo uwo ni igiki. Ministri ntarwo yarakira umuntu yavuga ati wende uwo ninde, yavuze ngo uwo ni igiki. Ngo abasirikare bararwanye ngo bagenza amaguru ngo baravunika barababara. None se niba abasirikare baravunitse bakababara bafite uburenganzira bwo kwica Abanyarwanda. Abanyarwanda twari tumaze gupfusha miliyoni nk'uko babivuga. Wasobanura ute kuko bimeze kwica abandi Banyarwanda ukarenza n'irimo miliyoni? Noneho bize kuba n'agahomamunwa barirukanka bakurikirana impunzi muri Kongo nazo bajya kuzitsemberayo. Ntibakorwa n'isoni ko barimo kuzicira imbere y'amahanga, barazikurikirana mpaka imbandaka bica banyuma barimo kwambuka bahungira muri Kongo Brazzaville. None ubu ngubu raporo ya Nation Zine, raporo ya Runi isobanura ubwicanyi bwakorewe impunzi muri Kongo yewe n'abanyekongo banyuranye yaje gusohoka tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mwaka wa 2010. Kigali nano nirongera itera inyo hejuru barongera bavuze induru ngo barabavuze. Ntabwo numva impamvu abantu bakeka ko hari abantu bafite uburenganzira bwo kwica abandi. Ntabwo Karenzi, ntabwo Inkotanyi, ntabwo Kagame afite uburenganzira bwo kwica abandi. Nta permis d'otue afite, nta permis yo kwica abantu afite. Ya kwica ba Rwigara yishejo bundi, ya kwica ba Kiza ugusite banyerejwe ejo bundi, ya kwica depite Leonard Hitimana wagombaga gusobanura, wagombaga kurengera ishyaka rye rya MDR tariki ya 7 z'ukwezi kwa 4
mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu mu nteko ishinga amategeko Kigali bamunyereje mu mugoroba. Urumva bamunyereje mu mugoroba tariki ya karindwi, yagomba kuvuga ku itariki ya munani nyuma y'icyunamo. Donc nakubanza bari bakiri no mu cyunamo baramunyereza. Cyiza we yabuze tariki ya 23. Umbwiriyo leta Kagame yirwa akangisha umutekano umuntu wahoze ari perezida wa Cour de Cassation akaba ari na lieutenant colonel Cyiza Auguste abure yarafashije kuvanga ingabo, niwe wazanye abafari bari barambutse hakurya muri Congo arabazana bavanga ingabo. Izo ngabo nazo bagiye bazinyereza gahoro gahoro, ubu zisa nk'izashizemo n'abasigayemo nabo birirwa basuzugurwa. Abandi ni bariya bagiye gukura muri Congo muri FDLR, mwaramwumvise rwarakabije ibyabamo. Yirirwa avuga amagambo rimwe na rimwe aterekeranye kubera ko avuga gusa ibintu byo guhakwa, kimwe n'abadututse ejo bundi kuri televiziyo bavuga ngo twagiye kuvuga ibinyoma. Yaba byari ibinyoma, njyewe ari ibinyoma navuze abantu bapfuye bakaba barazutse cyangwa bakaba bariho ntazi aho bari. Sinzi niba Evode umunyamategeko Evode Uwizeye Imana cyangwa se depite Jean Damascene Bizimana niba abo bantu batsaturangira miliyoni z'abantu bishwe n'inkotanyaho zaba ziherere, niba zaba zarazutse ntabwo byumvikana. Ntabwo rero twe tubeshya tuvuga ko abantu bapfuye, keretse rero niba bavuga ko bishwe n'abakoreya cyangwa abajapone cyangwa se bakaba barishwe n'abatogore. Twe tuzi ko abatogore nayo moko ya ntiyeza agera mu Rwanda. Ni ukuvuga ko nk'uko mu gihe cy'ubwicanyi bwakorewe Abatutsi Abanyarwanda aribo bisha abo Batutsi, no mu gihe cy'inkotanyi zimaze gufata ubutegetsi zaje ari Abanyarwanda baraza bica Abahutu, bahereye ku Bahutu b'abanyabwenge bafite amashuri, abafite igihugu akamaro, abari bafite akazi ka Leta, aba burugumentari, aba perefe n'abandi bose tubarunduye. Ahubwo bagombye kugira isoni, Karayenzi yagombye kugira isoni akamenya ko aho bamufatiye yari akwiye kwemera ibyaha, tukamera nko muri Afurika yo hepfo akarondora uko bakoreye bahekuye igihugu kimwe nk'uko bisabwa Abahutu bafatiwe Arusha n'ahandi hose basaba yuko bavugisha ukuri. Kandi koko hari abakuvuze bemera ibyaha, yewe na wa muzungu witwa Rujiyo wakoraga kuri RDL Teremu nawe yarabyemeye, abitwa Baserushagwa bose bagiye bemera ibyaha bakoze. Ntabwo rero byumvikana ukuntu abantu b'inkotanyi bo babavuga bati mwamaze abantu batanga ibimenyetso bigaragara bakavuga ngo barababeshyera ngo ahubwo bahagaritse jenoside, bahagaritse iyo jenoside kuri Abatutsi yabaye. None se bavuga gute ko bahagaritse jenoside bavuga ko hari mu Rwanda habaye jenoside y'Abatutsi, nubwo bibagirwa ko n'iy'Abahutu. Twe dushyira hamwe nkanjye mu kigo kirwanya umuco wo kudahana no kurengana no kurenganya mu Rwanda, CLIR Centre de lutte contre l'impunité et justice au Rwanda, jenoside tuyigira imwe yishe Abahutu bake nako yishe Abatutsi n'Abahutu bakubye umubare nibura inshuro ebyiri bapfuye muri ya minsi ijana jenoside yabayemo. Bije ibyo bikaba byaratangajwe n'aba bashakashatsi b'abanyamakuru babiri Alan Stamm na Christian Davenport b'Abanyamerika baje gukora iperereza mu rwego rwa Université y'u Rwanda. Bamara kuvumbura ko hapfuye umubare w'Abahutu ukubye kabiri w'Abatutsi bapfuye muri ya minsi ijana, bagahita bahambiriza indege bakabirukana mu Rwanda. Ejo bundi bagaragaye muri ya filime Unutaru de Story basobanura ankete yabo uko yagenze. Urubuga rwabo iyo ugiye kurureba urarubona, barabyanditse byose. Ibyo rero kuvuga ngo Uwizeye Imana cyangwa Bizimana bavuga ngo turabeshya, ntabwo tubeshya, ibyo tuvuga bifite ishingiro. Abantu barapfuye, Karenzi arabizi, Kayumba arabizi, hari muri Afurika yo hepfo ngira ngo wenda zarakwiye kuzatubimburira akareba uko muri Afurika yo hepfo bakoze bagakora, tugashyiraho komisiyo ireba ubwicanyi bwakorewe Abatutsi n'ubwakorewe Abahutu, tukumvikana tukabeza kuhana abantu cyangwa se tukababare. Ariko ntabwo bakomeza kubeshya ngo Abahutu cyangwa Karenzi ngo hagarutse jenoside cyangwa se ngo bakagame ngo ni abahero. Ntabwo ari abahero, ni abicanyi. Bagomba rero kwibazwa ubwicanyi bakoze, bagomba kubibazwa. None se Bwana Joseph Matata, kuki ari Karenzi wafashwe? Karenzi nuko wenda ariwe wafashwe, ariwe bahereyeho mu kibazo cy'ubwicanyi no mu madosiye yakozwe n'igihugu cya Espagne. Nuko Karenzi nkuko amaze kubasomera lisite hano y'abantu 13,
Karenza aza ku numero ya kabiri akurikiranye na Kayumba. Kayumba akaba ari washinzwe ibibazo by'ubwicanyi mu rwego rwo hejuru batari bafata ubutegetsi. Akungirizwa na Karake Karenze. Karake Karenze nababwiye ko mu gihe yari muri Gomo no muri Minwari bamaze gushyiraho interahamwe mu kwezi kwa gatanu muri 1992 Kagame icyo yakoze na Karenzi bahise bashyira abasirikare babo mu ntera kugira ngo bateze akaduruvayo kakomeje kuba mu gihugu ariko banereke interahamwe bazereke uko bica kuko njye nemeza neza cyane ko interahamwe iyo zitabamo inkotanyi ntabwo ziba zarisha abantu benshi nk'uko byagenze. Bwana Joseph Matata mu byo bariga uyu Lieutenant General Karake Karenzi harimo iyicwa ry'abanyamahanga b'Ispanyoli batatu ibyo byo waba ubifitiye gihamya waba warabihagazeho waba warabibwiwe bapfuye bate mifitiye gihamya kirenze ukwemera birumvikana ko iyo umuntu ajya kwica abantu ntabwo ahuruza abanyamakuru nta nubwo ahuruza abagabo abo bita les témoins inararibonye abatangabuhamya ngo baze barebe ibyo akora ahubwo abikora nijoro akabikora yihishe rimwe na rimwe akica n'abamaze kubikora kandi ari babahaye ako kazi ni muri urwo rwego abana abasore benshi b'inkotanyi abana bavutse bitonda nk'abandi bose abana bari bazima bashoye mu bwicanyi barangiza bagata umutwe bamwe bakanasara Kagame nk'aho yabavuje ahitamo kubica icyo ni ikibazo gikomeye. Noneho rero abazungu bazize iki muri iki gihe muzi ko abazungu bajya kurasa ngo aba teroriste muri Iraq no mu bindi bihugu hirya no hino muri Libya mwarabibonye muri Mali hose birwa bahiga ngo aba teroriste abateroriste rero bafiki n'abazungu nuko abateroriste bamaze kubona ko abazungu bakora intambara hirya no hino bakaba basa nkaho batera izindi peuple batera abandi batuye isi cyane cyane badafite uruhu rwera nk'urw'abazungu bakajya kubiba imitungo yabo bakoresha amayeri anyuranye nabo bize kujya bagira gutya bakica abazungu ari abanyamakuru cyangwa se ari abamukerarugendo nk'abaherutse kwicirwa muri Tunisia. Icyaro Kagame yibagiwe ko ubu ngubu barimo guhiga abandi bateroriste. Kagame yibagiwe ko nawe yanditse kuri liste y'abateroriste cyane cyane muri dosiye ya Espagne biranditse ko umutwa wa FPR wavutse uje gutera ubwoba mu Rwanda utera intambara ariko utera n'ubwoba wateze za bombe utega za mine utega za grenade ushyira abasirikare bazo mu ntera hamwe kugikumva ngo interahamwe zatwikiye umuntu zashenye zishe umuntu zagize gute hanyuma biza kugaragara nyuma ko Kagame nawe yarinjiye mu interahamwe kandi interahamwe nizo ziregwa kuzisha abatutsi niba yari yashyize amasirikare be nuko Kagame yari akeneye imirambo y'abatutsi yari akeneye urupfu rw'abatutsi kandi umuntu arabibona uko abikoresha ubu mu minsi y'icyunamo twabonye ukuntu abigenza yagiye ku rwibutso ntabwo afite agahinda na gake ahubwo ubona ameze nk'umucuruzi ugeze imbere ya etageri ze areba ibicuruzwa byo birimo birababaje ibyo ngibyo nkeka ko Kagame ari wapfushije nyina amagufa ya nyina atashyira hariya ngo ajye kuyanika akekereho ko nabo abanyarwanda bagombye gushyingurwa bose yigeze abona amagufa y'abayahudi hari aho yanitse ubu ngubu bagaragaza amafoto ntabwo bagaragaza amagufa y'abantu kuko mu Rwanda nimbwa n'inka byarapfaga bakabitaba umuntu rero baramushyingura agahambwa kugaragaza amagufa ni uburyo bwo gucuruza amahano yabaye mu Rwanda genocide yakorewe abanyarwanda bose ari abatutsi ari abahutu birababaje rero kubona amagufa y'abantu acyanamye hariya kugira ngo batere ubwoba abanyamahanga bakomeze baratere ubwoba abanyarwanda banakomeze bahamure abacitse ku icumu baba batutsi baba n'abahutu kuko n'abahutu nabo bari mu Rwanda ubu bacitse ku icumu kuko baracicwa buri munsi kwicara n'abanyamahanga nicyo kibazo cyakomerekaga yaketse hari ko abespanyoru ntabwo ari abirabo nta nubwo yewe bafite n'uruhu bavuga ngo ni jone nta nubwo bafite uruhu rw'umuhondo n'abazungu pe basa n'abongereza basa n'ababiringi basa n'abataliyani basa n'abadayi kuba rero yarabishe kandi si bo bonyine yishe abespanyoru 9
amazina yabo ndayafita. Umuntu wa mbere yishe umwe Espanyoro ni umupadiri wakoraga ku Kisaro, wabaga mu baturage, wari warabigishije guca imiringoti, kurwanya isuri, witwaga Vermajo. Uwo nguwo bamwitaga Kimu, niko kazina ke kakabyiniro bamwitaga. Uwo bamunyereje mu kwezi kwa kane bakimara kuhagera mu karere yari arimo. Ababikira abanaga nabo barabizi, kuko yuri kamyoneti yabo agenda agiye yongeye kugaruka. Uwo ni uwa mbere wapfuye muri 1994. Banyereje bamutwaye nka bakiza, bamutwaye nka badepite Hitimana Leonard. Abandi rero bapfuye nabishwe ku itariki, mu mugoroba w'itariki ya 18 muri 1997. Abo ni abaganga batatu bakoreraga umuryango utabara imbabare bita Medecins du Monde. Abo rero hari Manuel Madrazo Osuna ufite imyaka 42 y'amavuko icyo gihe, hari infirmière Maria Flores Sine Sirena wari ufite imyaka 33 nk'iya Yezu, hari wari ushinzwe logistique witwaga Luis Vatuena Galego wari ufite imyaka 30. Urumva ko bose bari bakiri bato, bakaba barakoreraga Medecins du Monde, ni ukuvuga abaganga bakwira isi bavura isi hirya no hino. Impamvu babishe ni ukubera iki? Aba baganga b'Abespanyoli uko ari batatu bari bamaze gufata amafoto mu nkambi, nk'uko ruzibiza bisobanura, bari bafashe gufata amafoto muri campus muri Université y'u Rwanda yakoreraga i Nyakinama. Imirambo n'imirambo y'abantu batabarika bamaze gufata amafoto yabo, abasirikare babimenye, bari bahurujwe n'umuntu wahoze ari assistant burgomestre muri iyo komine, ntabwo izina rye nifite hano ariko baramuzi abo mu Ruhengeri. Assistant burgomestre w'umuhutu amaze kubona imirambo yabo utipanze muri Nyakinama, kwa kundi impunzi zari zirimo guhunguka ziva muri Congo guhera mu kwezi kwa 11 muri 1996. Ubu muri 1997 bari barimo kwica abantu Gisenyi Ruhengeri. Noneho aba baganga bari bamaze gufata ayo mafoto, inkotanyi zarabateye muri uyu mugoroba rwose hafi nko mu masaha moya. Bari bafite umuzamu witwaga Mbatuye Diodone wahoze ari umusirikare mu Bafare wari kaporari, baragenda barabica aba barakoranaga n'umunyamerika umwe tudafite izina hano. Umunyamerika avuze induru ati ni umunyamerika, we baramusigaza, ariko Abespanyoli bo barabahwanyije. Umunyamerika bagombye kumuca amaguru uko tubyumva. Uyu munyamerika aramutse ashakishwe wenda ashobora kuba yarabonetse. Icyo rero nashaka kubabwira ni uko aba Abespanyoli bamaze gupfa, twaje kumenya ko hari abandi Abespanyoli bane. Abo bakaba barapfiriye muri Congo aho babanaga n'impunzi muri Kanyamirangwe mu karere ka Kivu. Abo bane rero baje gupfa hano, ndabona ntarafashe amazina yabo, ariko amazina yabo nayo arahari muri dosiye ya Espagne. Twebwe twanabivuzeho mu kwezi kwa 1996 bakimara gutera inkambi zo muri Kivu yo hepfo za mu karere ka Bukavu. Nyuma yaho rero baje kwica ubwo aba n'Abespanyoli. Nyuma hatari hashira n'ukwezi, tariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri muri 1997 baje kwica umupadiri w'Umwespanyoli wari muri paruwase ya Kampanga muri komine ya Kinigi mu Ruhengeri. Bamwica arimo gusoma misa, yicwa n'umwarimu wari warabaye umusirikare wa FPR witwaga Diodone, amurasa agiye guhazwa, nawe agenda mu murongo w'abagiye guhazwa nkaho yahageze ngo afate ukaristiya, aramurasa aramwica. Kugeza ku itariki ya gatanu, nuko nyuma y'iminsi itatu, uyu Diodone abaturage bamubonaga yidegembya. Twebwe twahise dukora itangaza ku kanya, nuko abavuga yuko twagiye kubeshyera akarenze. Twe twagiye twakoze itangazo tuvuga ko abantu bishwe n'inkotanyi, kuko n'uyu mugabo Mbatuye Diodone bukeye abasirikare baje kwica aba Espanyoli bo muri Medecins du Monde uko ari batatu, abamaze kuvuga amazina yabo,
baba twaye na ordinateur n'amafoto byose na pareye zabo zifotora kube kugira ngo bakure mu bimenyetso noneho ordinateur bazikoreza izashobye kwikorera yumbatuye aragenda bageze muri zantoki akubita ibintu hasi ariruka uracya mu gitondo yijyana kuri polisi agira ngo ajye gusobanura uko abespanyol bishwe icyo abapolisi bakoze baramubwiye ngo nirukanye bamurasa yiruka kugira ngo berekane yuko ngo yararimo gutoroka kandi ari wari umaze kwizana ibyo twabikoze yitangazo urumva rero nta abapolisi ba gendarmerie muri 1977 ubwo ingabo za FPR zari zirimo kwica impunzi zirimo kuva muri Congo ababuze uko bahungira mu mashyamba bagaruwe mu Rwanda bari barimo kurobamo abarimu abaki bose kugeza igihe bateguye ya ntambara y'abacengezi yaje kumara abantu kugeza hafi mu mwaka w'2000 urumva ko bamaze imyaka itatu yose bica abaturage b'inzira karengane bagakora ikinamico rimwe na rimwe ahantu bakica abasivili bangahe cyangwa se bagakora ambiscade ikica nk'umusirikare umwe nkuko byagenze kuri Mahoko ariko iyo ambiscade yakozwe n'abasirikare ba Kagame nk'ubwo witwa Jean Claude Ruraza bamuteze mu ijoro rya 11 rishyirwa 12 z'ukwezi kwa 9 muri 1995 kuri Mahoko bamaze kumwica birara mu baturage ngo bari muri operasiyo zo gushaka bishe Lieutenant Jean Claude Ruraza bica abaturage 110 barimo burugumestri wa komine Kanama n'abakonseye babiri ibyo nabyo twabikoze mu itangazo rirahari ibi bintu by'ubwicanyi bakoze ntibabikoze cyonyine icyo gihe tariki ya 16 z'ukwezi kwa 10 bari barishe undi mupadiri witwa Jean Claude Simar na w'umunyakanada wo wari muri paruwasi Ruyenzi muri Butare uyu nawe bamwishe icyo gihe bamukubise inyundo baza mu modoka y'ubururu icyo gihe Ruzibiza ashinja urupfu rwa Jean Claude Simar ashinja uwitwa Zigira Jean John Zigira waje no gutegeka Butare muri iyo minsi bakimara gufata ubutegetsi kuko ugiye mu bakuru b'ingabo aho bagiye bategeka hose bakimara gufata ubutegetsi muri 1994 nka Colonel Ngoga yishe Ibutare nako yishe muri Gitarama abantu barenga 18,000 iliste yahawe ministri w'intebe na ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Setse Nashonga na ministri w'intebe Foste twagira mungu iyo liste barayizanye hano irabitse bayihaye abajuji bo mu Bubiligi hano nkeka ko n'urukiko mpuzamahanga rufite kopi yabyo n'amazina y'abantu n'amasegiteri bavutse n'abana babo bagiye bica imiryango yuzuye bakica umugore n'abana umugore n'umugabo n'abana ubwicanyi bw'inkotanyi ntabwo bwakomereje bwarangiriye aha ku itariki ya 14 ndako ku itariki ya 4 urumva ku itariki ya 2 bishe umupadiri w'umunyakanada Guy Pinard ku itariki ya 4 z'ukwa 2 1995 na 1997 urumva nyuma y'iminsi ibiri honyine bica indorerezi za Runi zari zishinzwe kurengera indorerezi zo zari zishinzwe kureba ko uburenganzira bw'ikiremwa muntu bwubahirizwa mu Rwanda abo bitareza observateur de l'ONU des droits de l'homme abo bishemo batanu muri abo batanu bishemo Sastra Shim Shan wari ufite ubwenegihugu bwa Kamboje bicamo Graham Turnbull de we wari ufite ubwenegihugu bw'Abongereza urumva ko kwabongereza Karenzi baramufata kuko yanabice n'umuntu hari igihe bajya bavanga abespanyol gusa uyu ni umwongereza apfuye ni umukamboje aba bakoreraga bari indorerezi z'uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu rwego rwa Roni bicamo rero n'abanyarwanda batatu uwitwaga Jean Bosco Munyaneza na Aimable Nsengiyumva aba nibo basemuraga barabasemuzi baba ngaba babiri bapfuye Agrippe Ngabo we yari umwassistant wari muri projet ya rusansoma y'abanyururu akaba yari yabatiye imodoka bari bamuhaye lifuti babisha ari batanu babicaye muri komine Karengera muri kilometero 2 y'ikigo cya gisirikare cyari gihari kandi babisha ku manywa kandi babica
bavuga ko ari abacengezi babishe nyamara hari amaze guca delegation ya leta yari giye gukoresha inama y'ubusozo muri kilometero 20 muri Ntendezi baze y'abasirikare donc ikigo cy'abasirikare cyari Ntendezi cyari kuri kilometero 2 zaho bica bo bana bigaragara ko abo bacengezi ntago batinyuka kugera ko nyuma yaho rero tariki ya 31 z'ukwezi kwa mbere muri 1998 barakomeje bica padiri Vieko Kuriki uyu yari umukorowate ukomoka muri Korowasi uyu akabare ekonomu generali wa diocese ya Kabgayi bamuhoye iki ko yavumbuye icyo cyari muri paruwase Kavumu ni hirya gatoya iyo turuka Kigali mbere yo kwinjira mu mujyi wa Gitarama tari wagera mu cya kabiri hari paruwase ya Kavumu Kivumu ni ndumva ari ku Kivumu bari bari inkotanyi zari zarisha abantu zibahamba muri iyo paruwase Vyekoro yari yarabibonye noneho bamukurikirana kubera iyo mpamvu baramwica hashize amezi 2 mushuti we Musenyeri Andreas Womana wigeze kuba umunyamakuru mu kinyamateka yicwa n'agahinda kuko yarwaye indwara yigeze kurwara ari mu seminari nkuru indwara yo kugira ngo uruhu ruveho apfa banze ko yivuza bamwima pasiporo bayimuha ruko babona yapfuye byarangiye na wahita yangarandika avuga ati urufu rwanjye ruzababarweho ukomeje rero ukareba uko bisha undi mwesipanyoro umupadiri nanone abapadiri barabibasiye nkuko bisha abasenyeri tariki ya 5 z'ukwezi kwa 6 muri 1994 bakica abasenyeri n'abapadiri bose bo muri paruwase ya Kabgayi bakica abasenyeri 3 ba diocese arishidiocese ya Kigali na diocese y'Ibyumba Musenyeri Ruzindana Joseph Musenyeri Vince Vicente Sengiyumva wararusheveke wa Kigali na Musenyeri Tadeo Sengiyumva wari Musenyeri wa diocese ya Kabgayi ubwo rero tariki ya 10 mu mwaka w'2000 urumva bahere muri 1994 bayibica abantu kugeza muri 1990 kugeza mu mwaka w'2000 bamaze imyaka 6 bica undi mupadiri w'umwesipanyoro wakoraga muri paruwasi ya Mugina yarahamaze imyaka 37 mu myaka 37 yaramaze mu Rwanda imyaka 15 yarayimaze aho ngaho ku Mugina hari n'ababikira b'abesipanyoro bari bahe bamurasa isasu mu kanwa bamuhoye iki ko yari yakoze raporo ku bwicanyi bwakozwe n'interahamwe n'inkotanyi muri komine Munyima kugira ngo amenye paruwasi abakirisitu be ari abishwe n'interahamwe ari nabishwe n'inkotanyi urwo rupfu rero rw'uyu mupadiri Isidoro Uskudun ubwo kubipronounce kuvuga ama ntuzabere ndabivuga nabi uyu mupadiri niwe byabaye agasomborotso abespanyoro bishe vermajo ari we bitaga Kimu bamwicira ruguru ikisaro batari bafata n'igihugu kubera ko nawe yabonye bica abaturage baragenda muri 1996 mu kwezi kwa 10 igihe bateraga inkambi bageze mu nkambi ya Nyamirangwa basanga abafurere mariste 4 b'abespanyoro barabica muri 1996 noneho ba Medecins du Monde bari mu Ruhengera yo bacumbitse hafi baturanye daheri n'abasirikare ba FPR ku buryo bigaragara ko ahubwo abasirikare ba FPR bari kubatabara wasobanute ko ngo bishwe n'abacengezi bavuye muri Congo konya bakigendera zangabo na wa mutekano Kagame ahora arata kuki nibura batana bafashe n'umuzamu waje kuvuga uko byagenze bakamwicira kuri burigade nkuko bishe Dr. Gasakure ejo bundi nkuko bishe ejo bundi rwigara mu muhanda abapolisi bagashyira bariyeri imbere bagashyira n'indi nyuma bakamwicira ashaka no kuvamo ngo yirukanye mu baturage bakamugara abo bapolisi bica abaturage abo sikaye bica abaturage umutekano uri he ntawuhari noneho urumva bishe Vermaje Kisaro bishe abafurere 4 mariste babe espanyoro amazina yabo arahari muri dosiye ya Espagne babandi bavuga ngo barababeshyera cyangwa ngo ni ibihimbano sibyo amazina arahari bakica aba espanyoro ba Medecins du Monde navuze amazina yabo mu mugoroba w'itariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere muri 1997
barangiza no mu kwezi mu bihumbi bibiri nyuma y'imyaka itatu bakagenda bakica Padiri Isidoro wo muri Mugina ni ibintu biteye agahinda ni ibintu bibabaje nuko ko abespanyoro babogeho uburimiro wagira ngo hari abespanyoro nagati kagufi n'insina ngufi none rero icyo bibagiwe nuko gihe cyo guhiga abateroriste bica abazungu cyarageze wenda iyo bica birabura gusa ari kuvuga ati na birabura bicanye ariko bishema abazungu bishema abanyakanada yicamo uyu mukorowate vieko nawe waramaze igihe kirekire bavuga ikinyarwanda kurusha abanyarwanda yica nabo abespanyoro yica nabo abanyakanada babiri ariko hari nabandi banyamahanga baguye mu Rwanda Grit Bosman wari directrice w'ikigo kimuramba wavugaga ikinyarwanda hamaze imyaka 40 wigishije abana b'abanyarwanda wakoreye igihugu cy'u Rwanda bakamwica ngo kubera ko nayo yari yabonye ubwicanyi inkotanyi zihakora bakica n'abana 17 ngo barimo ngo gukina ngo ikina n'imicongo ngo n'abahutu babacengeze ngo bavuye muri Kongo ngo bakaza kubwira abana ngo babavangure ngo abahutu bajye kwabo n'abatutsi bajye kwabo abana barabyanga barapfa bose ibyo babikoze ni inyange iri kinamico bararimenyereye tariki nanone ya kane z'ukwezi kwa kabiri 1977 bahagaritse tagisi nabo babwira abaturage bari muri tagisi ngo nibicemo ngo abahutu kwabo abatutsi bajye kwabo bahita barasa abatutsi ariko byaje kugaragara ko kapiteni Pascal wari ubayoboye yari inkotanyi ruzibiza niwe ubashinja kuko ruzibiza yitabye imana amaze gukora yamaze kwandika igitabo cy'amapaje icyo gihe bisha abatutsi cyangwa bisha abahutu bisha abatutsi kubera ko bashaka kwerekana ko abahutu ari abantu babi cyane ko bagikora genocide kugira ngo babone uko bakomeza kwica abahutu mu gihugu hose bakuyemo abantu muri tagisi batandukanya abahutu n'abatutsi ari abasirikare FPR babikora ariko bambaye sivili noneho baza kwica abatutsi umututsi waje kurokoka wakomeretse bakamujyana mu bitaro waje kubitekereza abantu icyo gihe baragenda bafata abaturage bo muri ako karere babicaza hamwe basonga bya bintu bya songa mani umuntu yicara mu maguru y'undi noneho bari biyemeje kubica icyo gihe bahamagara hari umupadiri w'umuzungu wari Rulindo abantu bajya kubimubwira noneho babimenye ko padiri yabimenye w'umuzungu batinya kubica ariko nyuma yaho bagiye babica uruhongohongo gahoro gahoro ubwicanyi rero bw'inkotanyi ni bwinshi cyane ntabavuga ngo burangize icyo nababwira gusa nuko bamaze kwiyemeza kwica abahutu bo muri Gisenyi na Ruhengeri birukanye imiryango 38 yakoreraga mu Rwanda y'abanyamahanga imiryango itagengwa na leta mpuzamahanga 38 bahagarika indi 18 ubwo urabyumva niba ufasha abantu bari baje kugufasha ukabirukana uvuga ngo genocide yabaye abaturage barakenya abaturage basigaye mu kirahiro warangizuka ukirukana imiryango ibafasha ubwo se ubukunda abaturage wumva ngo bakunda igihugu bashyizeho agaciro fond agaciro ejo bundi rero bashyizeho agahoma munwa ngo bashyizeho fond ishema ryo kujya kurengera umwicanyi wishe abanyarwanda abanyarwanda baragowe koko abantu basigaye batanga n'amafaranga yo kujya kugura umuntu wabije kandi yafashwe n'inzego zimubaza ukuntu yishe abanyarwanda ubwo uvuga umwicanyi ni Karenzi Karenzi ubu mu Rwanda barimo kwaka amafaranga abacuruzi barimo kwaka amafaranga abakozi ba leta nyirango hari ukwezi ntibazaguhembwa bazayakuraho ngo yo kujya nako kwezi kwa gatandatu bazari bataraguhembwa hari simbizi tuzakurikirana neza turebe ngo nibajye kutanga ingwate y'umwicanyi none se Karenzi hari wamutumye kujya kwica abantu Kagame ni wamutumye kuko ari wamutegekaga yarakwiye rero gutanga kuyo yiba muri Congo akareba ko bagira ariko ni hahandi iyo banamufungura Karenzi ntazajya n'abandi bicanye ntabo bazajya yewe niyo bajya ku kwezi hasigaye hari ibyogajuru bizabakuraye ntabwo numva rwose umwicanyi ashatse bakora nko muri Afurika yo hepfo nuko Mandela yabagiriye inama na Desmond Tutu bakicara hamwe bakareba ubwicanyi uko bwagenze Bwana Joseph Matata ibyuzi ni byinshi turagira ngo tubwire abatwumva yuko uwashaka byinshi mu byo wabonye warabyanditse biri ku rubuga rwa interineti rwa Clear bajyaho byose birahari bakabisoma ariko ubwo iyo uvuga ibyo ngibyo bintu uzi ibyo wahagazeho ibyo wabwiwe nabo mwakoranaga hari igihe umuntu yibaza ati se Padri Sibomana narebye
ibintu yavuze mbere hari ijambo yavuze mu gifaransa yaravuze ati un jour je ne verrai plus le soleil se lever nkawe Joseph Matata nawe iyo ibyo byose ubizi uravuga abantu bagiye bapfa kubera ko hari ibimenyetso bari bafite ugira ubwoba bwo kuba wapfa nka Padri Sibomana nkeka ko iyo umuntu akora akazi ko kurengera abandi we ntabwo yibara araniyibagirwa ngira ngo mujya mumbona ibintu mbamo ahubwo umuntu yibaza igituma naba nkiriho so kuvuga ko Kagame cyangwa nabandi bafatanije ngo Kagame ntabwo ari we wonyine uyogoza kare ya karera afite abantu bamuri inyuma cyane cyane bamwe mu bazungu ntashatse kuvuga hano tuzabashakira umwanya wabo umvise wirirwa hiririkana nyuma ya Karenzi ntabwo muvuze nawe baramubona aravuga kuri internet iyo wahisemo kurengera abandi wowe uri ibagirwa ukora icyo bita mu gifaransa dépassement de soi nuko kuyibagirwa Mandela yafunzwe mu myaka 27 yari yibagiwe Gandhi baramurashe afite imyaka 78 ariko icyo yaharaniye cyaratsinze n'ubu arakibukwa ku isi Mandela we niwe wavuye muri gereza arisazira Martin Luther King bamurashe afite imyaka 40 nawe yarwaniraga ko arwanya ivanguramoko muri Amerika ubu Obama ahari hariya muzi neza ko Obama yashyizeho umunsi wo kwibuka Martin Luther King umunsi yavutseho usigaye ari umunsi igihugu cyubahiriza ifete na ntuzane Journée nationale njewe rero ntabwo ari byo nkorera byose nta nubwo nibaza mateka abanyarwanda uruhare wenda bazashyiramo njewe nkora gusa nk'umuntu w'umutemwa ukiriho warokotse buriya bwicanyi kuko ukuntu naburokotse nashobora kuba ndi mu Rwanda nkaba narishwe interamwe zari kunyica cyangwa inkotanyi zikanyica nasubiye mu Rwanda inkotanyi zishaka kunyica ndazihunga ariko zashaka kunyica mu mayeri nzashaka kunyica mu mayeri narabibonaga nza kugira amahirwe hari abazungu baje mu Rwanda baje gukora nkete bampa uburyo bwo gusohoka mu gihugu nzaje kwandika igitabo ariko ngo mahano igitabo nanditse kitwa Maudissoir les yeux fermés singe wacyanditse ariko kivuga amakuru yanjye n'akazi kanjye kimwe na Kansanzuwera François Xavier ubu ngubu usigaye akora arusha mu rukiko mpuzamahanga icyo gitabo rero kitwa Maudissoir les yeux fermés nanze gufunga amaso donko nubu ndacyakanuye ntabwo nemera ko umunyarwanda wari we wese ahohotera undi yewe nabo abanyamashyaka bo hanze aha ngira ngo rimwe na rimwe ujya wumva nafatanye nabo mu ngoto mbabwira ko bakora macurame bakora ibintu bicuramye bagombye kumvikana nta kintu bashaka kujyaho batumvikanye kuko amashyaka yose ni amashyaka afite intege nkeya ashaka kugira icyo ageraho cyo guhirika buriya butegetsi bw'igitugu agomba kumvikana yewe natwe imiryango itagengwa na leta natwe twagombye kurushaho kumvika nubwo nta nyungu duharane njyewe rero ubu mfite imyaka 63 ejo bundi nza mu kwezi kwa cyenda nzaba ntangiye 64 ndumva narabonye inyongezo nkurikije abavandimwe banjye b'abanyarwanda bapfuye bakiri bato cyane cyane abantu twiganye bishwe n'interahamwe abandi bakicwa n'inkota urupfu rwanjye ntabwo nyandwibazaho nta nubwo runantera ubwo ikintera ubwoba ni ugupfa mpagaze haba navuga amagambo nk'ayo ba Ifode cyangwa ababizimana bavugira i Kigali bazi neza ko barimo kwagaza umwicanyi bazi neza ko barimo kurengera guverinoma yica abantu bazi neza ko barimo kurengera umuntu wafashwe akurikiranyeho ubwicanyi aregwa kandi buzwe ubwicanyi bw'inkotanyi n'abanyekongo barabwirahira nkeka rero ko inkotanyi zari zikwiye kureka ibintu byo kuvuga ngo zizica abantu kuko wishe ruzibiza ntabwo yishe ibyo yanditse wakwica Matata ntabwo yabishe ibyo yandika ahubwo iyo umuntu bamwishe yakoraga akazi nk'aka nkora barusha ibyo yakoraga birushaho guhabwa agaciro kuko na Setse na Shonga baramwishe ariko umupfakazi we ifubyi ze n'abandi bose bari bamuzi baherutse gusohoka igitabo ngirango mwaka 2012 cyangwa 2013 sinibuka neza kivuga amateka abamuzi baramuvuze ntabwo rongeye nkorera ngo menyekane ngire gute ntabwo aribyo bimpangayikisha ngiye gusa nkora nk'umunyarwanda warokotse ubwicanyi
nubwo wenda nta ntaro kuko ugikorwa kuko buracyabakorerwa baracica abantu hirya no hino ariko numuntu umaze imyaka 20 narokotse ubwicanyi abicanyi baracyahari bashaka kongera kunyica ntabwo ariko ibyo binteye ubwo nabo babyumve ntabwo binteye ubwoba kuko umuntu aravuka akabaho agapfa naboneho umwanya wo kubabwira ko umuntu yapfuye n'uyu mubiri gusugenda nkaboneho umwanya wo kubwira abicanyi baba ari abinteramwe baba ari umuhotanyi abo bisha bazabasanga ejo bundi bazasanga babategereje nasomye igitabo ejo bundi gisobanura ko umuntu iyo yapfuye asohoka mu mubiri we nk'umuntu usize imyenda ye hariya agiye muri dushe imaze gukuramo imyenda winjiye muri dushe usiga imyenda y'ipantaro n'inkweto hariya byose ukabisigara n'umubiri wacu uyu nguyu udutera kwandavura gutuma abantu bica abandi kuko ubwicanyi bw'inkotanyi bushingiye ku mururumba wo kurya iby'abandi bagashaka rero impamvu nk'uko Hitler ajya kwica abayahudi yabahoraga umutungo wabo abayahudi baba bakene bakaba batindi wenda ntabwo yari abisha uko bangana kwako ntabwo yari ishumba bangana kwe urupfu rero ntawe utarutinya rutera ubwoba njyewe nahisemo gutanga ubuhamya niyo nabizira kuko marambisubiramo niyo nabizira mbwana Yusuf Matata se nk'ubu twavugaga turimo kuvuga ku birebana na Karake Karenzi ubungubu uri mu Bwongereza kandi nawe ukavuga uti jyewe ndi umuntu wiyemeje gutanga ubuhamya bw'ibyo nabonye ubu se Karake uri noneho mu maboko yawe ndashobora kuba yagira icyo avuga wamubwira iki kuko uzi unambwira yuko muziranye Karake aranzi kuko ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 10 nagiye mu biro bye tugomba kubonana na mwatsi randevu ubwo ni muhe mwaka muri 1994 tariki ya 16 z'ukwezi kwa 10 1994 ndagenda ngeze icyo gihe nari narayirwamagana naho nakurikiranyeyo ubwicanyi bwakorewe abantu baho batamo muri komine yacu ya Muhazi ya kera abarimu abajuji abo n'abandi bari barabuze noneho ngaruka rwose nshibiti n'amabuye kugira ngo saa 5 mbe ngeze ku kabindi aho Demaye yakorera nkubitana na Karenzi arimo gusohoka arambwira ngo njye kureba kapiteni icyo gihe yari kapiteni oya yari kapiteni Yozefu Nzabamwita aranyakira neza twamaranye umwanya munini kuko twatandukanye hafi saa 11 za nimugoroba kandi nahageze muri ayo masaha ya saa 5 saa 6 amagambo namubwiye nabonye ko niwe musirikare twavuganye mbona anyumvise kuko namusobanuriye ko ashobora kunyica akanyicira muri ibyo biro bye cyangwa se akaba yafata ikiroro cye akabwira abo abantu bakantegeraho bashaka ndagira ngo nongere namushimire ko mu kwezi kwa mbere gato ko bavanga ingabo natumiwe n'umuntu witwa Jean Zigira muri gendarmerie ubwo yakoraga gendarmerie yategekwaga na Kayumba Nyamwasa uwo Jean Zigira nari nakoze akaraporo nerekana ko umutekano kuri za burigade wicwa n'aba gendarmerie nkora amapaje 3 uwo Jean Zigira amerera n'abanyuka inabi ngo ibipapuro n'umwe ntibyo ntabwo ari ipapuro ni raporo igizwe n'impapuro 3 ni raporo ya mapaje 3 iravuga ibibi abajandarume bakorera abantu kuri za burigade cyangwa abantu banyerezwa batwarwa mu ngo zabo kuko twavuze ibyo abo bishimira mbo yabikamenyekana ikaboneka hari nabo banyereje batigeze bamenyekana ubwo rero Nzabamwita twaraganiriye icyo gihe mu kwezi kwa 10 muri 1994 noneho mu kwezi kwa 1995 nawe twaje kongera guhura muri ibyo biro bya Zigira none Zigira muri gendarmerie hari na Jean Damascene Sekamana nawe wari majoru ni nawe nyine wansinyura uruhushya rwo gusora za burigande ariko urwo ruhushya naje kurubona tariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 naye naratse n'urundi ruhushya rwo kujya kureba mu bigo bya gisirikare abantu baba bakomerekeyemo baboreraga mu bigo bya gisirikare aho kugira ngo bajye kuvurwa cyangwa se rimwe na rimwe bakanyerera bakabura na Rucagu bamufungiye mu kigo cya gisirikare buriya ririya mukarye n'ibyo wamukoresha
nuko abanje kumukanga no kumukana nawe yagarukiye kure nawe ari mu bantu bafungiye mu bigo bya gisirikare I Kanombe numva no muri Kakigali naho yarafungiye ubwo rero kapiteni navuga ngo namushimira nuko icyo gihe batangiye kunyanjama bagenzi be Joseph Nzamwita yafashe ijambo arabwiye ati matatu wajyaza muri demaye akatuzanira amaraporo kuko nyuma yaho nasubiye muri demaye njyana amaraporo nyashyira uwo Joseph Nzamwita hari n'umuntu dayiri wari warabuze Nyamirambo waje kuboneka yaje baje kubona muri Kakigali kuko inkotanyi zifite umuco mubi wo kunyereza abantu waboze itisheho abandi zirabanyereza bakabura ari nacyo gituma haboneka imirambo muri za rweru n'iki ubwo rero muri make Karenzi uramuzi ndamuzi na waranzi na ntuza na Kabimanya Mwasa na waranzi ko njya kwakurwa urushya rwanjye nararubishije igihe kirekire nirwa nsiragira kuri jandarumori kugira ngo ndubone donc ibyo mvuga ko banyereje abantu bagatwara abantu nijoro bakabura n'iby'ubwicanyi barabizi ko nasuye mu Rwanda nkamara amezi arindwi nyuma yaho rero maze guhunga birumvikana imiryango irengekeye mwa muntu yasigaye mu Rwanda ntabwo nayikoreye yose twakomeje turakora cyane cyane bya Gisenyi Ruhengeri abaturage babo baratubwira nabo bapadiri bagiye bicwa bakashiramo bamwabaga batubwiye uko byagenze nicyo gituma rero ibyo tuvuga tuyifite ibimenyetso nta muntu n'umwe twabeshyera kuko nta nyungu n'imwe dufite yo kubeshya ubigira icyo bwero Karenzi muziranye nk'ubu ari ahantu hariya mu Bwongereza Karenzi akimara no gufatwa nigeze kugira igitekerezo cyo kumwandikira wenda n'ubundi nzacyubahiriza nari nshatse kugira ngo mwandikire mubwira amagambo Mandela yabwiye abazungu ari muri prison barimo kumukanda bagira ngo barebe ko yasohoka akarengeri inda ye wenyine Mandela avuga ati njyewe mfunze hano ntabwo ari njye ufunze ku giti cyanyu ngo mumubwire ngo mwafungura nkagira nkamererwa neza mfunze parce que mon peuple itotezwa ntabwo ronge mushobora kumwira ngo mungirire neza peuple yanjye igume mu kagari karimo ko nicyo niyo ntambara yampagurukije ahubwo njye naravoka nashaka kwitunga akomeza ngahumiriza nkajya ncana umpumirije ntareba karengane ka bene wacu babiraho ariko nahisemo guhaguruka hamwe n'abandi wabonye nyine ko abantu bagiye kumushyingura bamwubashya cyane kubera ko Mandela yashobora gusohoka muri prison nawe akaza yica abazungu ariko abazungu nibo bakomeje kwica abantwari bakomeje kwica abirabura na Mandela amaze gufungurwa ariko Mandela akomeza kwihanganisha abirabura bene wabo ati nyamuneka inama rero nagira Karenzi niyo kwemera ibyaha ahubwo akaboneraho umwanya wo gusobanura Abongereza ko umuntu witwa Kagame ari umuntu ufite ubunyamaswa bukomeye umuntu wica Abatutsi yashyize interahamwe mu nterahamwe agashyiramo abasirikare bashinzwe kwica Abatutsi nk'uko ruzi bizabimushinja mu kiganiro cyashyise ku ijwi rya Amerika tariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2004 icyo gihe ruzi bizaramaze kwigaragaza muri dosiye yo guhanura intege y'ubwicanyi bwakorewe abaperezida babiri b'abahutu Habyarimana Juvenal na Ntibantunganya na Cyprien Ntibantunganya na Cyprien Ntaryamira ubwo rero icyo namubwira Karenzi ni ukwihangana akemera ibyaha akanashinja Kagame kuko Kagame azamwica nk'uko bisha abandi abandi basore nk'uko yishejeje ubundi Karegeya nk'uko ashaka kwica Kayumba Nyamwasa nk'uko nawe bamufunze inshuro nyinshi Karenzi nk'uko bu barusagara bafunze nk'uko Kagame nta muntu yubaha yica abavandimwe b'Abatutsi akica abavandimwe b'Abahutu yarangiza yewe akanica n'abana bareranywe muri izo nkambi z'impunzi aho bari bari muri ko aho bari bari mu Buganda Karenzi ashatse hariya abo abazungu ntibateze kumwica ashatse yakwigumira hariya agasobanura ko ibintu byangenze ko n'ubundi tuzamufata wenda zanafatwa nabi cyangwa nafatwe agwe aho afatiwe wenda yaza kurwana kuko ntabwo zarwana n'abanyarwanda miliyoni 11 ntabwo zazishoboka yewe na Kagame wirwa kangata ntabwo azashobora miliyoni 11 ngo azineshe ubu ngubu abantu bafite ubwoba baraceceka ariko ubwoba bazagenda bazabushira gahoro gahoro ibyo ngibyo rwose abimenye na Karenzi rero nawe nashira ubwoba yemera ibyaha abishinje nyirubwite babibatumyeho nk'uko aba genero nk'uko abasirikare bashinje Hitleri ubwicanyi bwakozwe mu Budage cyane cyane ubwibasiye abayahudi
na Karenzi rero ashobora gushinja ibyo ngibyo amaze kuvuga ko mu ntera hamwe hari arimo abasirikare ba FPL bashinzwe kwica abatutsi nuko Kagame na Karenzi bagize uruhare mu kwica abandi batutsi noneho barangiza bakica n'abahutu kugera imbanda ka muri Congo. Uribaza kugira ngo ufate ibagiro uri kwireze kuri kilometero 2000 wica abavandimwe bawe nibwo bwa mbere mu mateka y'igihugu leta y'u Rwanda yagiye kwica abanyarwanda bahungiye hanze bigombye gutera igisebo nta shema ririmo iyo fo y'ishema nabwira abanyarwanda ko bareka kwishyiramo amafaranga kuko n'ubundi ntacyo bizamarira Karenzi Karanye. Ye murakoze urakoze cyane nawe.